Bakunzi b'Ineza Online TV, mwongeye kwirirwa muraho. Nk'uko bisanzwe rero, aya ni ya marushanwa yacu akomeje, yagiye ahera mu midugudu, akagera mu tugari, mu mirenge, tukaba uyu munsi tugeze ku rwego rw'akarere. Rero nkaba mbona hano hari babiri, muri babiri haravamo umwe uri buhure na Temarigwe, ariko atari aka kanya, bazahura mu irushanwa rirangiza iki gikorwa. Hano ndabona umujaji wacu rero yahageze, ndumva rero tudatinze twatangira igikorwa cyacu cyatuzinduye. Murakoze cyane. Nk'uko mubibona rero, hano twari turi kumwe n'umujaji uhagarariye aya marushanwa. Mwiriwe neza. Nk'uko bisanzwe, aya ni amarushanwa nyine yateguwe ku rwego rw'umudugudu, akomeza mu kagari, avuye mu kagari ajya ku murenge, ava ku murenge ageze ku karere. Hanyuma ubu turimo turashaka abakinnyi bazahatana ku rwego rw'intara, aho bazaba bahura na Temarigwe nk'umukinnyi mukuru uzaba uhagarariye uturere. Jaji, nk'uko wari ubivuze ko uri uwa mbere azahura na Temarigwe, nanjye niko nahoze kare mbyumva. Ese koko byaba ari byo? Ni Temarigwe umwe tuzi usanzwe arushanwa no hanze y'igihugu, cyangwa se ni undi wiyitirira Temarigwe? Birumvikana, iyo umuntu abashije gukora agashyashya aba arushijeho abandi, ni benshi baba bashaka kwitwa izina rye ndetse no kuba bamwigana ngo bamuhige. Ari nayo mpamvu n'aba ngaba batangiye iki gikorwa cyo kwitoza gutya, kugira ngo nabe babe bamenyekana ku rwego rwiwe, kugeza ubwo bicaranye nawe ku meza bagasangirira hamwe mu irushanwa. Ikigezweho ni uko nari nsabye ko uwo twateguye ko yabankarabiriza, kugira ngo bateye kurya badakarabye, dore ko mu muco wa kinyarwanda isuku ariyo ya mbere. Murakoze cyane. Ah, bavandimwe, bavandimwe, dore uwa mbere akaba arakarabye, ni umusore ufite ibigango kabisa. Aha, uwa kabiri nawe akaba agezweho. Reka ngomeze mbakurikirane ibyabo. Nkaba ndi kumwe n'umusore hano, bamwita Ayindigira, waturutse, bakwita? Banyita Ainda Igira. Ukaba uri tayari gutsindira irushanwa? Cyane rwose. Sawa sawa, amahirwe masa. We bakwita? Mutakari Soki Pakiti Umutugi Gatumbonye Mbonye Mahiki Mafuma Bigabo y'Amahene. Ukaba uri tayari gutsindira irushanwa? Byenjuwe neza, ameze neza. Bavandimwe rero, iyo babiri baburana umwe aba yigiza nkana, ariko hano nkaba mbona rwose uyu munsi birarara tubonye umwe wa mbere muri aba basore babiri turi kumwe aha ngaha. Tunganya igikorwa kigatangira. Ndabona jezi bazambaye rwose, ndabona bambaye jezi bagiye gutangira igikorwa. Ubu rero, ubu tuvugana, abavandimwe, ha aha, umusore umwe w'igikakare, bavandimwe, arimo arakata irobo. Haha, ibi ni ibiki? Iwe nyamuneka, yewe yewe, haha haha, ndabona umwe muri bo atangiye kubika umutwe. Harakati naanza. Ah, anamiza tonge hapa ni kama balo. Namwona huyu kijana kama ni tunamwona huyu kama ni Mtakaro Soki. Mtakaro Soki anaendelea. Anapanda mlima, anashuka, alafu aindigira, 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 go! Aindigira, aindigira. Haya, atampase mwenzangu kwa Kinyarwanda. Noneho abavandimwe warakoresha umuvandimwe wo kumpa ijambo. Ndabona aba bavandimwe bari ahangaha, ibintu byo ndimo kubona birarenze. Haha, ayindigira, ayindigira akomeje kugenda kuri vantaje. Mu bigaragara byo afite ibanga arimo gukoresha. Ndabona n'umuvandimwe wacu nawe, ewana, haha, tubyitege amaso. Ibyo byose ni mu kanya gatoya, ariko ibigaragara byo ndabona bafite murare. Tunamwona huyu kama ni Mtakaro Soki. Mtakaro Soki anaendelea. Anapanda mlima, anashuka, alafu aindigira, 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 go! Aindigira, aindigira. Haya, atampase mwenzangu kwa Kinyarwanda. Noneho abavandimwe warakoresha umuvandimwe wo kumpa ijambo. Ndabona aba bavandimwe bari ahangaha, ibintu byo ndimo kubona birarenze. Haha, ayindigira, ayindigira. Akomeje kugenda kuri vantaje. Mu bigaragara byo afite ibanga arimo gukoresha. Ndabona n'umuvandimwe wacu nawe ewana, haha, tubyitege amaso. Ibyo byose ni mu kanya gatoya, ariko ibigaragara byo ndabona bafite morale. Aindigira anaendelea, Aindigira, Aindigira, Aindigira na piga tonge hapo, mama yangu na Ndabona ahangaha harimo umuhanga, nyamara uri burangize yegukanye ino nsinzi. Ibi bintu byo ntabwo byoroshye bavandimwe, ariko tubitege amaso. Aha, hey! Urugamba, uru rugamba n'abavandimwe, aha, iri rushanwa abavandimwe. Reka turindire turebe. Aha hari, ariko ndabona mugenzi we amaboko yamanitse. Ese muvandimwe, bibaye gute? Uyu ubaye iki? Aha, ngo aremeye. Aida, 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 aida. Tukaba turi kumwe n'umugabo hano wegukanye iri rushanwa ry'uturere, uzahura na Temarigwe. Musore wanjye, félicitations. Urakoze cyane. Amakuru ko mbona ubona bana witwaye neza cyane kabisa? Murakoze. Ubundi ibanga ni ukora imyitozo myinshi. Imyitozo. Njye natangiriye ku biro 7, nongeze ku 10. Uburya ibiro 10 by'ubugari? Ndagerageza rwose. Buriya ahubwo gusa buno bugari biba birimo akabazo, ariko kubera ko namenyereye gukora imyitozo.